Ndaje kwikaza udukurikira no kuri Gringo TV Show nk'ibisanzwe nitwa Gringo. Ndagira banze mubwire ko iyi ariyo channel imwe rukumbi mu Rwanda ya intego yo gutangaza amakuru yizewe kandi y'ukuri. Niba ukunda ukuri rero nanga aho hageze kuri subscribe bityo ubasha kubana natwe umunsi ku munsi hano kuri Gringo TV Show. Tudatinze rero intego y'uyu munsi ni ugusobanukirwa ibibazo bimwe na bimwe bibazaga kuri Dr. Nsabi nk'umukomediye uzwi ndetse ukunzwe hano mu cy'u Rwanda. Ese wa wibaza ngo ni gute yageze muri showbiz akabasha kuba yamenyana n'abandi bakomediye umunsi wa none akaba afite iri zina afite? Wakwibaza ngo kuki ku mazina ye habanzaho titre Dr. kandi tuzi ko ari titre idasanzwe y'icyubahiro cyane. Wakwibaza ngo ese avukana n'abana bangahe ndetse umuryango we ubaye hute? Ibi byose komeza ubaye natwe ikigano paka kirangiye uraza kwisobanukirwa. Gusa mbere yaho gato katubanze gutumikira abadutumye. Nibyo bujya koko iyo ushaka ibyiza ubishakira heza. Kuri ne mpamvu yongera nkwereke ikinamba kimwe rukumi mu kareka Rwamagana wabakogereza imodoka igasa neza neza nkuko wayiguze. Ibi byose tubifashwamo n'imashini zabugenewe kugira ngo tubashe kunoza umurimo ndetse dushimisha abatugana. Ese waba utuye ku mirumbu cyangwa se uhagana dusangane munsi y'agasima ahazwi kuri sitasiyo? Hani wacu umukiriya ni umwami. Dukeneye baduhamagara kuri 0785812050. Uyu Dr. Nsabi kuzamuka kwe ntabwo byigeze bimworohera kimwe n'undi rubyiruko rwose. Kugira ngo uzandike izina mu gihugu ukundwe wamamaye ndetse ugere n'umubare munini wabukurikirana ibihangano byawe wabareba imbuga nkoranyambaga zawe zose umunsi ku munsi ni ibintu bitoroshye habe namba. Uyu musore mu gutangira gukina komedize yatangiriye mu bigo by'amashuri aho yigaga, aho yazikiniraga imbere y'ishuri ryose rwose bakareba uko bimeze akabasusurutsa. Gusa n'ubundi yari umwe mu ba mbere ku kigo kuko yanezizaga abarimu ndetse n'abanyeshuri bagenzi be iyo babagageze muri uyu mwanya gukina komedi ndetse no kuvuga makuru. Ibyayoberanye rero abarimu ndetse n'abanyeshuri bagenzi be bagendaga bamubwira yuko afite impano abikora neza rwose bibe byiza yazabishyira mu bikorwa na nyuma y'ishuri. Dr. Nsabi rero amaze gusoza amashuri yisumbuye mwaka wa 2019 nibwo yasohotse hanze rwose atangira kujya akina komedi akina nyinshi agenda ahura n'abantu benshi batandukanye. Gusa ntabwo zagiye zimenyekana cyane ngo zinakundwe. Nubwo zitakundwaga akazikora akabona ntari kubona feedback nziza ntigeze acika intege kuko yari azi icyo ashaka kandi buryo bavuga ko iyo uzi icyo ushaka udafata icyo ubonye. Yanze kumanika amaboko rero arakomeza arahatana akina komedi kugeza ahageze uyu munsi wa none. Muri urwo rugendo rwo gukina komedi ubwo yari ataramamara rero yaje guhura n'umusore witwa Danizo wo muri Musanze barakinana bakina komedi rwose abantu barayikunda gerageza kwamamara. Ibi bimutera kuraje cyane abona yuko kazafatwa nawe akajya mu mubare w'abakomediye hano mu gihugu cy'u Rwanda bakunzwe. Nk'umusore wa Vizio rero ibi byose yakoraga yanabishyiraga kuri Instagram ye. Ku bw'amahirwe mu bafollowers yari afite harimo n'umufollower wamamaye cyane mu cy'u Rwanda ukunzwe mu bakomediye rwose ariwe bita Kiraman. Uyu Kiraman yafungingaga uyu nguyu Dr. Nsabi kuva kera rwose ubwo yashyiraga izo komedi ntizikundwe ntizirebwe ntizimuhe feedback nziza. Gusa mu by'ukuri Kiraman yabaga yazibonye akabona impano irimo umwana w'umuhungu rwose akabona yuko yazabikora akabona ko yazamamara. Mbese kwa kundi ukora ikintu ukaba wifeka ariko mu by'ukuri ari umuntu urimo urabona vision jo nabona uburyo ki wowe ushoboye abona uburyo cyazaza bihaba heza bitewe n'icyo kintu. N'uyu Kiraman rero ni gutya yabonaga Dr. Nsabi ko ashoboye. Nyuma gato rero baje gukomeza bagira umubano mwiza baraganira baza kumvikana yuko uyu nguyu wo mu cyaro yazaza agasanga Kiraman mu mujyi akaza bagakorana byibuza komedi imwe bakareba uburyo ki abafana cyangwa se abakunzi ba Kiraman bayifata. Gusa nyuma yaje kuza ava mu cyaro araza asanga Kiraman mu mujyi bakorana komedi ya mbere bayikoranye nibwo abantu bose bahise basamira hejuru avuga ati mbega umusore uzi gukina komedi, mbega umusore mwiza, mbega style, dore ko uyu yazanye style idasanzwe yavuga nyine mu buryo abantu batamenyereye cyane. Ya abantu rero bahise bakunda ibingibi batanga feedback nziza bose atira comment bavuga ko uyu nguyu yazakomeza akajya akina komedi yazakomeza yasusurutsa abanyarwanda. Ngayo nguko rero nuko nguko Dr. Nsabi yageze muri showbiz nyarwanda atangira gukina komedi zikunzwe uyu wa none akaba ari mu bakomediye ba mbere bakunzwe mu gihugu cy'u Rwanda ndetse bigaruye imitima ya benshi. Nimvuga ngo bakunzwe mbe ko abantu bakunda bya nyabyo.
Dusubiye inyuma gato ubwo yigaga amashuri yisumbuye nta kindi uyu musore yigaga uretse MCB. Kandi nkuko tubizi MCB iyo yize akenshi uhinduka umuganga nyine tu. Ya yize MCB ufite amahirwe menshi yo kuba wakomeza university wa makuru university ukaba wavamo umuganga dokiteri rwose uvura abantu. Uyu mukomediye nsabi rero bitewe n'uko yumvaga ko azaza he yazaba dokiteri ari nayo mpamvu yahisemo MCB yaravuze ati nundi nta kabuza ku mazina nitwa agomba kubanza titre ya dokiteri akabiri nayo mpamvu uyu munsi wa none yitwa dokiteri nsabi muri komedi nuko yagerageje gutekereza yabonaga yuko mu gihe yize MCB yagombaga kuzaba dokiteri none nibyo koko uyu munsi wa none abaye dokiteri mu Rwanda niwe dokiteri mu akina komedi niwe manager niwe uyoboye mbese ararenze koko. Tugiye kubavandimwe rero uyu Dr. Nsabi ntago avuka wenyine ya ntagure mwana umwe wabo afite abandi bavandimwe be batanu bavuka na rwose bishimye banejejwe n'uyu mukuru wabo ukomeje kugenda abice bigacika burya kubabona uwawe yaramamaye akora ibintu bigakundwa umunsi ku munsi benshi bamufatiraho urugero ubona yaratizina nta kintu cyiza nkabyo rero n'abavandimwe be uyu munsi wa none baramushyigikiye baba bamutera courage mu byo akora mbese ubona yuko uyu muhungu yagaragaye gaje isura nziza kuri famiye ye rwose ndetse n'agace kose akomokamo reba ko yaraje akinjira muri komedi ari uvuye hari yavuye muri za Musanze yakaza gahita yinjira muri komedi akaza avuga muri ya style yiwe itari imenyerewe gusa n'ubundi bitewe na talent afite ira style ye ikadomina igakundwa hari benshi bumvaga ko bitewe n'uko naje avuga rwose bitazakundwa bitewe n'uko nari namenyereye abandi bavuga bihuta nk'abanyakso bavuga ukundi kuntu ariko we aza avuga muri la style ye rwose gusa style byarakunzwe karafashwe uyu munsi wa none amaze kugira izina. Uyu Dr. Nsabi rero afite ababyeyi bombi ababyeyi be bose rwose arabafite afite papa we akanagira mama we iwabo buzima bayeho no buzima busanzwe ya ntago uruzima burenze cyane gusa narwo ari ubuzima bubi mbese bari medium bararinganiye gusa barashima Imana kubw'uyu mwana wabo ukomeje kugenda abahishe mahirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo dore ko amaze kugirayo abakunzi mu bihugu bitandukanye bituranye n'iki gihugu tubarizwamo aricyo Rwanda. Ikindi kintu kingenzi rero ko wakimenya nuko uyu Dr. Nsabi ntago uri mu komedie mu muryango w'iwabo bafite wenyine hariyo nabandi rwose ndwa taragiye sina ngo nabo bamamare gusa bafite abakomedie impano yo gukina komedi mu muryango w'iwabo yaraduminiye cyane neza neza ni ibintu bari mu maraso ni ibintu bakuru ukabona ko babishoboye kandi bakabikora ukabona ko badashakisha habe na gato. Muri iyi famiye rero uyu Dr. Nsabi akomokamo harimo undi murumuna we w'umukomedie rwose ukina neza ufite impano nimvuga ngo ukina neza wumve ko akina neza neza agafinyura ukabona ko impano yifite ukabona yuko hazaza he nubundi hazaba neza ndetse akabasha kuba haba clean nubwo atarabasha kuba yakomamara cyane mu gihugu hose ngo bamumenye gusa nawe impano arayifite. Uyu murumuna wa Nsabi rero amazina ye yitwa Najua yani na kuri tubi channel ye yitwa uramutse ushaka kureba murumuna wa Nsabi biguteye amatsiko kifuza kuba wareba talent afite irimo kuvugwa hangaha wanyaruka kuri YouTube kandikamo Najua na ukihera amaso ukareba uburyo kifamiye hano irenze ifite impano idasanzwe kuko buryo ukina komedi ni impano itoroshye ku buryo buri wese yakumva ko yabikora bakubwiye ngo ugiye usetsa abantu akenshi ura kugira imbere yabo ukifata neza neza ukabura aho uhungira gusa abangaba ifamiye na Juwa ndetse na mukuru we Dr. Nsabi umunsi wa none iyi ni impano babasha kuba bashyira mu bikorwa bagasetsa benshi bakanizeza benshi dore ko uyu na Juwa yambara neza neza steel ya Dr. Nsabi abo yambaye agakote kavati ndetse na marinette n'akagofero nibuze ukuntu Dr. Nsabi bameze mbese ni photocopy ntiwabasha kubatandukanya uretse amazina naho ubundi barasa ibintu bakora birasa n'ubundi gusa nyine cyo nkakubwira ko nuko impano yo bayifite aba bombi. Icyo navuga rero navuga ngo respect kuri iyi family kuko irashoboye rwose ibyikora neza neza ni ibintu bavukanye ni ibintu bibarimo ibingi byanteye amatsiko cyane ukumva nacukumbura nkamya byinshi kuri uyu muryango kuko ni umuryango udasanzwe ni umuryango ufite impano utasanga ahandi. Njye w'icyo nkoze nkuteye amatsiko nyaruka kuri YouTube wandikemo Najua nurangiza urebe uburyo ki uyu mwana murumuna wa Nsabi nawe ubwe afite impano neza neza ntiwabasha kubatandukanya kandi uze muri comments utere comments umbwire uko ubibonye.
Bityo rero ni nahanga nifuje ko ducumbikira ikiganiro cyacu cy'uyu munsi wa none. Amazina yanjye nitwa Gringo nk'ibisanzwe, ndabakunda icyo mbifuriza n'ubuntu bw'Imana no kubasha kuba mwagerwaho n'urukundo rwayo mu byo mukora byose ndetse n'iterambere. Ciao ciao, naho ubutaha.